utari ibanga wayimazemo igihe kingana iki ibyo byaha by'ubusambanyi imyaka 5 namaze muri university mu mwaka umwe namaze ndi umwarimu mbere yuko bandinganiza ni 6 ntabwo ari mike ariko 6 irahagije kugira ngo nshimire imana ko nze ngo wabeshye abakobwa benshi cyane oya ntabwo nabeshye benshi ariko narabeshye nyine pa harimo aho nabeshye waze no njyaho imbeshye iyo huye uyu munsi n'abantu wenda byabaye hagati yawe nawe ujye ubabwiriza cyangwa ugize ubabwiriza ahubwo nicyo nakoze cyambere nkimara gukizwa umuntu wese twakoranye ibyaha niwe wabaye wa mbere kumenya ko nabivuye korona bari babimenyereye yuko nyine yo duhuye twikorera ibyaha nkahugana ubu rero things have changed ibintu byarahinda akabyemera yagira ateze kimwe mu bintu natinyaga kuko ibyo ni byaha umuntu yabayemo yabivuyemo ibyo by'ubusambanye n'inzoga nakubwiye igihombo cy'inzoga ntabwo nakubwiye igihombo cy'ubusambanye yego igihombo cya mbere cy'ubusambanye ni ibinyoma ugenderaho ufasha umukobwa umubeshye ko umukunda kandi utamukunda murasambanye none ugasigara na romoro iyo uri umuntu ufite umutima muzima ugasigara na romoro namba 1 nibyo nakubwira nti hari gihe najyaga nicara nkumva ndi bwo kuba umutindi ahuze kubona umuntu w'umusore wiyubaha uri mu gihe urimo gutagataga wagiye kwa muganga kwivuza imitezi wagiye kuvuza kuru umvaga hari ni ibintu umvaga bisebye ugisambara ku shuro ya mbere utangiye kwinjira muri icyo kintu ariko hari n'umugunde ntabwo mu byukuri wa mutima wakuri ukavuga ngo ryaje none ntandukanye naryo burundu oya buriya rero Devira Pastor Dr. Antoine Rutayisire ni umugabo wavutse mu 1958 avukira mu Rwanda bari ntakurira nubwo ari umwe mu bantu bazwi cyane muri iki gihugu kubera inyigisho ze mwiyobokamana buriya yaciye mu bikomeye birimo no kwivuruguta mu byaha bitoroshye birimo ubusambanyi ubusinzi n'ibindi yaje guhindukira arakizwa nk'uko bivuga none uyu munsi ni umuyobozi wa paruwasi ya Remera mu itorero rya Anglikani ni urugero kuri benshi wa muntu wabayeho muri ubwo buzima bw'icyaha uyu munsi akaba ari mu isura nk'iyazwiho na benshi yakuze ate ese yari afite inzozi ki kera ukiri muto wumva gushobora kuza pasiteri ngira ngo nari kuba mukuru wa pasiteri kuko njye ngira umuto yanifuzaga kuba padiri kuko njya mbibwira abantu ubwa mbere nagiye mu kiliziya nari mfite imyaka 8 66 kuri noheli hanyuma ngezeyo ikintu cya mbere byambibyemo inzozi zo kuba padiri wenda byo kuvuga ngo wenda ngo uzabwiriza abantu bakizwa ariko wenda nabyo byarimo ikintu nasigaranye uwo munsi nasigaranye kiliziya kona urumva umwana muri icyo gihe abanyarwanda benshi babaga mu nzu z'ibyatsi uretse ko twebwe twabaga muri peyizana ya Rudahigwa yo muri 55 twari tuzi inzu z'amabati twari tuzifite yego ariko ubundi mu Rwanda hose hari inzu z'ibyatsi n'utuzu dukeya tw'amabati muri 66 ikindi cya kabiri udonga kugera ahantu ukabona kiliziya y'iwacu ikiziguro nuko niyo yari paruwasi yacu ni nk'iriya yo kuri Saint Famille neza wagira ngo wazubatse kimwe n'iyi Rwamagana yari zose ziti kimwe mbese ni za kiliziya ndende nini urumva rero umuntu uvuye iruhande rw'akazu k'ibyatsi inzu y'ikigonyego ariko y'ibyatsi ni inzu y'ibati y'imetero 8 koresheje tukagera kuri kiliziya ari ubwa mbere uyibonye abandi iyi Imana ifite inzigana gutya igomba kubikomeye konkuriziyo ya mbere nge ni inkuru nza abapadiri ko narinzi ko abapadiri bose bazajya mu ijuru ku inzira y'ubusamo yo kujya mu ijuru ku abapadiri yego ngeze mu kiliziya ikintu cya kabiri nabonye ni ishusho ya Bikira Mariya ishusho nziza ya bleu blanc nini wari urumva kuko nari umwana muto ya yari yabaga yicaye nakwihagaze iri hejuru noneho aho twinjiriraga hari ka kantu bakoramo kabaga karimo amazi nyine umuntu agakora ku kimenyetso ishusho ya Bikira Mariya yari hafi yabo abantu bose rero barazaga bagacaho bagakora ku kimenyetso bagasoma ibirenge ariko kubera ko njyewe nereka gufiya sinashoboye no gusoma ibirenge gusa nahagaze imbere y'iwahantu uyu mugore niwe Bikira Mariya
kabisa ni nimba mukuru ngomba kuba padiri nkakorera imana nazapfa nkazajya kumureba mu ijuru yego iyo niyo miseje ya gatatu rero igenge nayo mugiye kureba iyo shusho padiri yaturutse ku ruhande nkurwa hariye hiri yambaye makanzu ari karafu nari menyere kubona padiri wambaye yamakanzu aya ngaya asanzwe nyine bariho n'umukandara ariko nari ntarumubona yambaye ikanzu y'amabara afite n'icyotero umuntu cyari genda atumura umwotsi imbere hari utwana tuvuze inzogera katera intambwe akubita icyotero rwanda ti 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 ndabone kabisa akazi nakabonye nimba mukuru nzaba padiri namba riri yakanzu nzunguze kiriya kintu biba byabaye nyine uko biba byamfashe hanyuma nyuma kiri kintu nasigaranye ibintu bine urabona iyo padiri arangije nyine agaha abantu umugisha ahubwo ni kabisa ntabwo nzapfa ntakasuri ya mugisha ngomba kuza ndibuka najyaga ndagira inyana ntagarara hejuru y'umugina nyine nk'imagine ndi padiri ndambuye amaboko ndimo gukata umugisha kumva ari ibintu bidasanzwe finaroma byarabaye ikanzu y'amabara ndayifite ni pastori umugisha ndawutanga rwose n'umugisha n'umunezero mwinshi ubwo urumva nyine imana ishobora kuba yarampamagaye kuba pastori hanyuma tuvuga Antoine Taisire ara pasteur umwana umusore kuzamuka bivuze ngo wabaye witwararika kugira ngo bashe kuzajya mu ijuru ntabwo ari wa muntu wivuga guse mu byaha mu makosa bo kugeza ku myaka 19 niga mu seminari nari mu seminari wafataho ikitegererezo uri focus to fite icyerekezo ubwose njye mbibwira n'abantu hari n'abakobwa twiganye muri primaire biga gasogondere nanjye ni gasogondere bajyaga bashaka ko tuba inshuti nkabwa na njyewe nta kurangara ubu future yanjye ejo hanjye heza ni padiri ku buryo rwose imyaka kugeza ku myaka 19 nari wa museminari ushobora gufata w'icyitegererezo ukavuga ngo uyu ni umuseminari koko w'icyitegererezo ubundi muri kamera yanjye njyewe ntabwo nkunda ibintu by'akajagari n'icyo gihe na nyuma yaho ibyo kujya muri Grand Seminary narabiretse nigira muri université ngiye muri université nyine mu munyeshuri wo muri université kuko twari tumeze icyo gihe twaranywaga tukabyina tukiga tugakina mbese tukaba urubyiruko nabwo hari ubwo abantu bajya babyumva nawe bakagira ngo wenda nawe wa muntu w'umusore w'akajagari oya ngiye n'ibyaha nabikoraga muri gahunda ibintu byanjye byose byagenderaga kuri gahunda n'ibyaha nakoze nabikoraga muri gahunda sinigeze mba umusinzi mu buzima no kunywa nari nzi kunywa rwose nakumva burya umuntu wese uzi kwikontorora hari ahantu ugeze ukumva ko byeri itangiye ku alukoro itangiye kuba nyinshi mu maraso iyo nagezaga ahantu nuzuzaga ikirahure nkicara icyo gihe urumva uko byagenda kose aho utangiye gutandukira wifuzaga kuba umupadiri byari byarangiye ibyo kuba padiri ku myaka 19 mvuye mu iseminari ntagiye muri Grand Seminary ibyo kuba padiri ahubwo nabishyize inyuma yanjye ndabifayiringa nta nubwo icyo gitekerezo cyongeye kubera iki niki cyagushituye cyatumye uvuga ngo ngomba kuva muri izi nzozi nari nararose urumva hari igihe ugenda mu buzima nigeze kubivuga sinzi uwo nabibwiye binamviramo ibintu bimeze nko kumvikana nabi kuba padiri njyewe mfite imyaka 19 twaje hano muri Kristus aho haruguru yego tuje gusengera vokasi ndasenga sensero njyewe nta n'uburiganya bwari burimo nta n'uburyarya kuko njyewe narezwe na mama kandi mama yashaka kumba padiri urumva nari nsanzwe nifite ubushake bwanjye nongeho n'ubushake bw'umubyeyi papa we nta wari uhari yari yarapfuye muri 63 urumva ubundi miyaga yose yari muri direction yanjye rwose ku ishuri nta kibazo nari mfite nari umuhanga mu ishuri mu myitwarire ntabwo nigeze mba umunyakavuye icyo gihe cyose nari umwana ubona rwose utunganye wava mu padiri mwiza mu rugo mama arantera umwete wo kuba padiri hanyuma ngeze ku myaka 19 ngira ikintu nakwita crisis ngita crise kubera ko nari mfite crise ebyiri crise ya mbere yari crise yo kwizera kuko n'umupadiri wari directeur spirituel wanjye witabye imana yari umusenyeri witwa Didas Ruzindana niwe wabaye directeur spirituel wanjye imyaka yose nabaze mu seminari
aya ngo nari ko padiri mfite ikibazo jewe numva ashaka imana ariko nkumva sinyisingira neza nkumva hari ahantu ngera ntibihure kabwira tari kuke ni kimenyetso kuri muzima muri roho aho rantoya indwara ndwawe ntabwo urimo kuyumva ni kuko numva ashaka kugira n'ubusabane n'imana burenze bufashe nkumva nyumva ariko nkumva iri kuri kandi nkumva hari ikintu kintandukanye nayo ntazi cyaricyo kibira mushobera kandi nyamubwire kandi numva ntabwo naba padiri iki kintu kitarakemuka yego nubwo icyo giye turangiza naricaga nkumva ntari kuzakorera n'Imana numva ntafitanye nayo ubusabane busesuye ko numvaga ibintu by'imihango y'idini bitangezayo rwose icyo ngicyo sino kunegura na sino ku numvaga bitangezayo nkumva kumva rahantu bigarukira singereyo ariko wakantera umwete akangira n'inama tukanabyumva kimwe twari yarinza apfa tukiri inshuti nubwo ntabaye padre ariko twarakomeje tubi inshuti nuko noneho crise ya kabiri iyo yari yaturutse hanze kize ku myaka 19 umubiri watangiye guhinduka inkumi zatangiye kuba nziza ndazireba nkumva zirangurura noneho nkanjye mbihuza nkabane ariko iyi mitingito yanjye y'umubiri naziriya nkumi nziza ziri hanze no kuba seribateri w'umupadiri ko numva bishobora kuzancika kugiye nangaga guhemuka nawe ni kabisa nimba padiri nzaba padiri ariko bya bindi yo kuba padiri uvangavanga ngaha wasambanye ngaha numvaga ntazabishobora kubundi sinjye amenya guhemuka ntabwo bimpundira iyo nagiye mu kintu ngijyamo iyo nakivuyemo nyivamo ndareba rero nsanga aho kugira ngo nzajyemo yananteye n'umwete padiri rwose akambwira ati gerageza ujyeyo uzabona yuko bishoboka abwira padiri ndumva bishobora kuzana ato yabanze ubigerageze none nabigerageza nagerayo nkasanga narataye igihe nkamara imyaka narangiza bikanga ngeze hagati nawe ibyiza nuko mbereka hakiri kare ashyize aho arambwira ati okay ubwo turaguhombye ariko uzaba umukristo mwiza waje kuba umukristo mwiza muri icyo gihe nk'uko bamwe muri bo hari abantu bakubwira ngo ni abakristo beza buriya you know hari igihe umuntu akubwira ati genda umukristo mwiza njya mu misa ku cyumweru ariko ugasanga n'ibindi byose aravanga ariko ni umwana mwiza ntabwo ari ikirara ajya mu misa arasenga ni umukristo mwiza iyo definisiyo ni nambi kuko abantu benshi bazi ko ari abakristo beza kandi ahubwo maze gukizwa niho navuze ntari kuzi ko buriya namaze imyaka ntari n'umukristo na busa ariko numva ntacyo mbaye niba se ibyo byose wabyubahirizaga warabyubahirizaga urumva utari umukristo mwiza ahubwo cyane nyine nk'uko benshi babyumva umukristo mwiza yagakwiye kuba ameze ati buriya umukristo mwiza icya mbere hari ibintu bimwe bigomba kuranga umukristo mwiza nta nubwo ari ikibazo cy'ingeso zawe n'imico yawe umukristo mwiza icya mbere ikibazo cya mbere ugomba kwibaza rwaza ariko ko nitwa umukristo kristo ninde ari hehe mu buzima bwanjye bitatu bya kane by'abakristo muzaganira uzasanga Yesu yabaho yaba yarapfuye cyangwa ari muzima ntabwo bamuzi nta naho babona bamushyira mu buzima bwabo bwa buri munsi uburyo yigisha niba ari umwarimu uburyo akora akazi niba ari umukontabure uburyo atwara imodoka niba ari umushoferi uburyo abana n'umugore we ntaho Yesu aza ntaho Kristo aza umukristo agomba kuza mate nyine agomba kuzamo kuko urumva niba nitwa umunyarwanda mbaye umunyarwanda nyamunyarwanda hari ibintu wantegerezaho kuvuga ngo buriya ubwo ari umunyarwanda hari indangagaciro za kinyarwanda afite hari ibintu by'ubunyarwanda afite hari umuntu rero usanga ari umukristo hari ugasanga ibintu bya Kristo nyine nyiri iryo zina ntabikurikiza oya sino kutabikurikiza nta nubwo yibuka ko bibaho abyuka mu gitondo akigendera akavuga uko ashatse agakora uko ashatse akajya aho ashatse agakora ibyo ashatse nta butware Kristo afite mu buzima bwe kuko buriya nicyo kintu abantu benshi batazi ubundi ikikugira umukristo si ibyo ukora ikikugira umukristo ni ubusabane ufitanye na Kristo nyine noneho kubera ko ufite ubwo busabane bigatuma uvuga ngo ya hari ibyo ntakora kuko data buja arandeba hari ibyo ntakora kuko data buja arabyanga hari ibyo ntakora kuko data buja yarabimbujije
So ntabwo ngirwa umukristo nibyo nkora ahubwo ibyo nkora bikoreshwa nuko ndu umukristo ikiro ni cy'abantu benshi batarumva ndabanza nkaba umukristo nkakora nk'umukristo ntabwo mbanza gukora nk'umukristo ngo mpinde cy'umukristo hagiye mu filosofi ikomeye inoroshye cyane Yesu yabwiye abantu arabwira ngo ntushobora gusoroma imbuto nziza ku giti kibi nkuko udashobora gusoroma imbuto nziza ku giti kibi nkuko udashobora gusoroma imbuto mbi ku giti cyiza so ugomba kubanza igiti kikaba cyiza hanyuma kikera imbuto z'igiti cyiza ngo ntushobora gusoroma imbuto z'umuzabibu ku mugenge so twebwe ubundi kubwaga bugire turi imigenge turi imbuto z'agasozi ariko iyo Kristo aje muri jyewe akampindura ntangira kwera imbuto za Kristo muri icyo gihe rero navuga ngo wamaze udakijijwe Yerekana mbere ntabwo nari nkijwe uretse ko nyine nari mfite discipline y'igiseminari ikamfata avuga ngo wakoze bidasanzwe ujye unicuruza ukavuga ngo nataye igihe cyane mu bintu bibi kandi bibi cyane ari ibintu twagendeyemo twanywaga inzoga kunywa inzoga ariko ntabwo ari ikibazo ihangane nkubwira ko nicyo ikibazo hari igihe uba ufite izindi ntego z'ubuzima nkanjye wenda nkuko nakubwiye papa bamwishe muri 63 mama yero ugasigaye umupfakazi yari afite abandi bana biga mushiki wanjye nkurikira yarigaga na mushiki wanjye wundi uretse ko yaje kwiga nyuma ariko si byo nenda kuvuga noneho nkicara ndibuka ari umunsi umwe nakoreye amafaranga 220 hari umuntu wari urimo gukora ibintu by'ubushakashatsi ndiyo nari nzi icyongereza cyiza n'igifaransa mukorera interpretation amembe 220 urumva icyo gihe yari amafaranga menshi noneho harandi bandi basore twagendanaga ndabuganira ngo muzi ikintu ntimuze tujye kuri soirée hari ibintu twakoraga umuntu kujya kuri soirée mwaragendaga mugahagarara hanze ntimwinjire tubivuga ngo ntimwishyura gatike yo kwinjira ndabyuka rwose hari muri weekend hari kwa gatandatu noneho ndabuganira turajya kuri soirée yewe ndabagurira byeri turagenda tuhagarara hanze twara abasore bane ngura amacupa ane ya byeri cyo gihe byeri nyirango yaguraga 33 hafi aho ngaho ntabwo yari amafaranga menshi ku muntu ufite 220 mu mufuka ariko tugeze aho ngaho numva umuziki uraryoshye ndabarusha ubundi ko amafaranga atunga umuntu niwe utunga amafaranga nimuze twinjire ubwo tike yaguraga ingirago 1500 tike d'entrée mubise tike d'entrée y'abantu bangahe bane 1600 birirenze tugezemo hari na brochette hari niki tuda tugiyemo turabyinye turanyoye nta nubwo twasinze twatashye kare nka saa 8 n'igice ariho mu gitondo nkoze mu mufuka nsanga harimo igikoroto cya vide ndagenda mbaza umwe mu basore twagenda barusha ninde narayingurije amafaranga ahambwe ati ariko ntawe ati kuko ati ko numva se ati ubuka watuguriye raundi imwe ya byeri turi hanze urangije ugura amatike turinjira tugezemo turateranya tugenda twibukiranye uko byagiye bikurikirana nsanga ko ni igikoroto cya 20 cyari gusigara umugoroba umwe umuntu w'umunyeshuri nesuye 1900 na 980 amafaranga nari nateganirije ibindi bintu aragiye ari gere abantu batajya ariko past ari kintu bajya bavuga ngo nta myaka 100 kuki udafata igihe cyo kwinezeza avuge ngo iki ni igihe cyo kwinezeza oya ibyo ndabyemera ho gato kuko hari igihe cyo gukora ubusazi hari n'igihe nta njye mbibwira n'urubyiruko nkawe ntimuzagerageze kuba jyewe ubu mfite imyaka 63 uramutse ufite comportement yanjye kuri ku myaka yahujira byaba ari amahano ugomba kugira igihe cyo gukora ubusazi ukakuvamo kubera ko wabonye yuko nta mumaro wawe ibyo rero ahubwo umuntu abyicuza nyuma ntabwo abyicuza kibirimo ikindi yagabiri ugomba kugira igihe cyo gukora ubusazi ukabuvamo bivuze ngo umujene rero uri mu busambanyi uri mu businzi ntabwo umunenga oya umujene uri mu busambanyi uri mu busazi nshobora kuvuga nti it's unfortunate kuri mu busazi uzicuza nyuma kuko reka nkwere icyo bikora kandi abagomba kwicamo kimwe mu bintu natinyaga kuko ibyo ni byaho umuntu yabayemo yabivuyemo ibyo by'ubusambanyi n'inzoga nakubwiye igihombo cy'inzoga ntabwo nakubwiye igihombo cy'ubusambanyi yego
Igihombo cya mbere cy'ubusambanyi ni ibinyoma ugenderaho. Ufasha umukobwa umubeshye ko umukunda kandi utamukunda murasambanye noneho ugasigara na romoro iyo uri umuntu ufite umutima muzima. Ugasigara na romoro number 1 nibyo nakubwira nti hari gihe najyaga nicara nkumva ndimo kuba umutindi. Kuko nkuko nakubwiye yo narezwe na mama mama ibintu byose bidatunganye byitwaga ubutindi. Yego. Umunyabinyoma wese yabaga ari umutindi, umuntu w'umunyamwanda yabaga ari umutindi, umuntu w'umugome yabaga ari umutindi, ibintu byose byari ubutindi. N'ubu turabana hari igihe njye mbimwibutsa akambwira ati "Ati umutindi ntabwo muzi." Ati "Umutindi ni umugome gusa." Vuka bireri yaragabanutseho gato. Ariko kera akiri mutoya yagira ngo imvugo igende isaza nayo. Noneho mu mutwe wanjye ngiye nibaza ariko se ko nsigaye mbeshya ndimo ndawumutindi. Kusigaye nkora ibintu bimwe numva bidajyana na conscience yanjye ndimo ndabumutindi kuko ntushobora gusambana n'umukobwa utamubihe kumukunda urimo kuba umutindi. Umaze gusambana nawe utangira gutekereza none naba namutinda ugatangira kwibaza se buriya uriya je namurongora cyangwa namwanga. Ngiye mu bintu natinyaga mu buzima natinyaga kuzagira umwana hanze kuko numvaga naba mpemukiye umwana wanjye kumva baho ntarise ngo mutware mutungane na nyina. Ni wase none nazatera inda nahitera umukobwa wenda nanakunda kuko burya usambana ntasambana n'uwakunda gusa usambana n'ibisambana byose kabisa sokwiyoze none nazatera inda umukobwa ntakunda umwana wanjye nkumva hari iki ugahora wibaza icyo kintu ugahora wibaza icyo kintu none wakabaho n'igiye wicara ukabwese none yaba yanteye indwara ibyo bintu byose bikaguhoramo ugahora wumva muri icyo gihe cyanyu hari haraje sida yari taraza ariko ni indwara ntagiye zitahaba hari za sifirisi hari za ibindi byinshi kuki byaguteraga ubwoba cyane kandi warutaranakizwa ahubwo kubona umuntu w'umusore wiyubaha uri mu gihe urimo gutagataga wagiye kwa muganga kwivuza imitezi wagiye kwivuza kuru wumvaga hariho n'ibintu wumvaga bisebye kumvaga bize ukuntu uzajya kwa muganga atikuramo ipantaro sinzi nibo byumva ndikubyumvaho yewe urumva nk'umuntu wize mu seminari wakuriye ahantu hari indangagaciro ziri hejuru numvaga hari ibintu bimwe bitajyana n'ubundi numva nibijyana no mu bintu byatumye agizwa n'ibyo birimo kuko nageze aho numva ubwo buzima bw'akajagari bw'ibihombo bw'ubutindi numva ndaburambye none se ubwo urumva ikintu umundi cyabaye imbarutso yo kuvuga ngo wa musore uvuye mu seminari ufite wa muco abapadiri bamutoje na wa muco na mama yaguhaye imbarutso kugira ngo ujye gukiwe ishuri nko mu busambanye ikigare ikigare buriya muri university haba ikintu kitwa ikigare twebwe twanakijyagamo mu buryo buri systematize ko twageraga muri university abagiyeyo muri za 70 dahirengera ngo ibyo byavuyeho muri 81 niba nibuka neza ngira ngo abantu babatijwe bwa nyuma nabo muri 80 aba 81 menya batarabatijwe cyangwa nibo babatijwe bwa nyuma twari dufite ikintu bitaga batemi bakubatizaga mu bupagani ibintu byose bizira bakabizirura ukaririmba indirimbo z'ubusambanyi ukavuga ikivugo cy'umusambanyi ukagira amagambo y'ushotoranyi bakaguha umukobwa mbese ku buryo bagukuragamo bwa bunyangamugayo bakakwinjiza mu isi y'abasambanyi ikakujyamo rwose ukosanga nta kintu cyubaha nta kintu gitinya kuvuga ukajya muri icyo kigare buriya ibintu by'ibigare by'urubyiruko n'ubumbere nubwo batemita kibaho ariko hari ibintu by'ibigare abantu bajyamo byonona imico myiza watubwe ugitangira ukiri umwana muto cyane wiga primaire washaka kwa padiri ukumva ibyo bintu biguteye amashyushyu uzakora n'ibishoboka byose kugira ngo ugere mu ijuru ugisambara ku ishuri ya mbere utangiye kwinjira muri icyo kintu ariko hari n'umukunde ntabwo mu by'ukuri wa mutima wakuri ukavuga ngo ryaje none ntandukanye naryo burundu oya buriya rero ari ukuntu abantu bagenda boroshya ibyaha cyane cyane mu bukristu aravuga ati ibyaha urabikora ukabyihana urabikora ugasaba penitensiya n'intungane bwira 17 none ugasanga barakorohereje ku buryo niyo ubikoze ruta nta kibi cyambayeho n'intungane bwira 17 so after all ni rimwe gusa ni na 11 gye nta ndwara na 7 so ntabwo ari bibi cyane ukiyorohereza ahubwo giye maze gukizwa cyo n'icyo cyavuyemo kutiyorohereza mu byaha
naho ubundi inyigisho twari twarakuriyemo zaduhaga wewe wahitaga yiyorohereza wari yoroherezaga kumva uzabyihana kumva n'intungane bw'icumi karindwi ukiyorohereza niba ari ibanga subwo wayimazemo igihe kingana atari ibanga wayimazemo igihe kingana iki ibyo byaha by'ubusambanyi imyaka 5 namaze muri university n'umwaka umwe namaze ndi umwarimu mbere yuko wandinganiza ni 6 ntabwo ari mike ariko itandatu irahagije kugira ngo nshimire imana ko bivuze ngo wabeshye abakobwa benshi cyane oya ntabwo nabeshye benshi ariko narababeshye nyine pa harimo abo nabeshye waze no njyaho imbeshye icyo buryo umuntu yemera ibyaha yihana kiri narabyihaniye niyo mpamvu ntinyuka no kubivuga harabona cyangwa ngo ari pastor ngubira ibintu mukavuge ko wabikoze kandi ishaka ko abanyabyaha bamenye ko nange imana ishobora kukubabarira ukabivamo ababirambiwe nkanjye ahubwo mwihute kubivuga iyo ihuye uyu munsi n'abantu wenda byabaye hagati yawe nawe ujye ubabwiriza cyangwa ugize ubabwiriza ahubwo nicyo nakoze cyambere nkimara gukizwa umuntu wese twakoranye ibyaha niwe wabaye wa mbere kumenya ko nabivuyemo ko ari wona bari babimenyereye yuko nyine iyo duhuye twikorera ibyaha nkahugana ubu rero things have changed ibintu byarahindutse akabyemera yagira ateze jyewe nakijijwe mbi ntagondwa n'abasore twajyaga tujyana muri ibyo byaha baje no kunyagira rwose barambwira ati rwose kuko ubu wagiye mu burokore pe ku myaka 25 uragiye turaguhebye urapfuye turaguhabye ndahugana kabisa jyewe naranagiye ni no return ntagusubira bakagira ngo ndimo ndababeshya wenda nagahinda nari nifitiye ko bari bankuye muri university aho nigishaga baba bati ntacyo numara kumenyera mu buzima bwo hanze buriya uzagaruka ari ukuntu benshi bagira gutya kumva ngo bashaka gukizwa si tu none iyo wenda ibyaha byabaye byinshi by'ubusambanyi n'ibindi byikubeshya byinshi gukizwa kumva nyine bise bijya kure nk'icyo gihe urumva we byarakoroye wagize imbaraga ki zituma tuvuga ngo bivuyemo ngene no mugakiza ajera ko urumbaza ibyo gukizwa urabishaka ubwire ko umuntu abigenza ndikubariza abantu bajya byo ariko nawe utikuyemo reka nkubwire buriya iyo urambiwe ibyaha buriya abantu benshi hano ku isi hari igihe baba mu buzima ameze nk'wari wabona imbeba yafashwe mu gifuma hari umutego bategaga imbeba witwa igifuma igifuma ntabwo kimeze nk'akamashu ntabwo kica imbeba bashyiramo kiba gifite ibintu bisongoye bimeze gutya noneho imbeba kugira ngo yinjiremo irihata cyane ariko finaruma ikaza kugeramo kugira ngo izasohoke bikanga kuko biba bifite utuntu tw'imporomporo turebemo imbere gutya yajya gusohoka mu noneho zikayishinga ikaguma mu gifuma abantu benshi babaho nk'imbeba iri mu gifuma bakurikiye akaryoshye hariyamo imbere mu gifuma bagezemo bafungirwamo ariko yageramo agasanga ni prison kavuga ariko ibi bintu sibwo buzima ashaka ushobora kubibamo ariko kumva birakuryoheye oya uzi uko bikora se ahubwo ugera aho ngaho wa mutima ugucira urubanza ukawucecekesha warangiza ukajya unire mu mutima kuvuga utari kwafite arura abandi bose bankikije ni ko babaho buriya agomba kuba ari ko ubuzima bumeze ariko burya witegereje neza iyo uryamye nijoro hari igihe ubyuka mu gitondo ukavuga utari ko ubuzima sibwo hari emptiness hari vide y'ubuzima kera ngewe kuko nize ibintu bya literature hari abantu b'abafilozofe twize abitwa ba Kami abitwa ba Sartre abitwa ba Nietzsche bavuga ngo la vie est absurde ubuzima mbese ni akajagari ngo abantu ngo b'abanyabwo bari bo bagerageza kubushyiramo gahunda yego nari narabifashe ngavuga ndafuta roro n'abahanga baravuze ngo la vie est absurde noneho ariko nyuma naje gusanga burya no kwire mu mutima ukavuga uti nabandi barabikora n'abafilozofe barabivuze ariko ntibibuza yuko ubyuka mu gitondo nubwo wavuze ko ravie ta busuride yareta busuride nyine urabyuka mu gitondo ukumva ufite icyo kintu cya vide ukumva ufite izo nkomanga ukumva ariko ugasigara na question ma ugahora wibaza ibibazo ngo ariko se ntibyashoboka kubaho uburyo butandukanye n'ubu ngubu ndimo kuko jyewe ikibazo ngira mu buzima mpora nibaza ibibazo kandi ibibazo byanjye ni ibibazo bijyana ku mpinduka niyo wanshyira ahantu nk'aha ngaha mpora nibaza ko ntibyashoboka ko ibi bintu byahinduka bikaba byiza kurushaho ntibyashoboka ko uru rusengero ruba rwiza kurushaho ubu buzima bwanjye mfite ntibyashoboka ko buba bwiza kurushaho mpora nshaka icyo kintu cyitwa self improvement guhinduka kandi ugana heza
ugasanga rero rimwe na rimwe wabaye nka yambe wayafashwe mu gifuma aho aho kuhinduka kuva heza ugana heza uragenda aho guva heza ugana habi ugasanga uyu munsi wabeshye umukobwa umwe ejo wabeshye undi uribaza ni uribaza ibibazo byinshi bitari ngombwa finaloma naje kugira imana nsomye bibiliya mbona ko bishoboka kubivuma nabaye nk'imbeba rwose isohotse mu mutego nta nubwo nongiye kureba inyuma hari gi ubwo ngubwo izo nkomanga ufite nko ku mutima zishobora kuganzwa na bya bindi byiza ubona muri ibyo byaha ubwo wabisohoka bwo ngwirejera buriya nta byiza biba mu byaha ahubwo abantu benshi they don't think twice ntibajya batekereza ntibajya batekereza ku bihombo birimo igi gihombo utakibonye iyi gihombo utakibonye oya nta na rimwe hashobora kutabamo ibihombo biba bihari ubwo ntabwo abantu bashaka kubyemera ko ari ibihombo arakubwira ati buri kintu cyose kiragurwa ariko hari ibyugura bitari ngombwa icyo ni igihombo icya kabiri ntabwo batekereza iyo degradation morale mbese uko gusubira hasi ku mico uburimo kujyamo wa mukobwa wabeshye ntabwo azigera kwita umugabo nakwambia uretse nawe nabari kirara nkawe ariko ntazigera kuvuga kuri umuntu mwiza buryo watangiye gutakaza ariko iyo myumve ntabwo ari burese uyigira pasti nyine niko gahinda kisi nawe uzareho kwisi irimo kugendera gende ibo mwanda kubera ko abantu benshi gutekereza neza barabiretse harimo abantu bagenewe gukizwa n'abadatagenewe gukizwa oya arabo imana ishaka ko bakizwa ndi bakizwa ubundi buri muntu wese yakizwa oya bibiliya iri ni clear ngo imana ntiyifuza ko agira n'umurimbuka ahubwo yifuza ko bose bakizwa niyo mpamvu yaduhaye inzira ikavuga ngo iyi nzira nteyeho icyapa uzanyura muri iyi nzira icya mbere azagira ubuzima bufite gahunda icya mbere icya kabiri azagira amahoro hari n'abantu bakubwira ngo ijuru njye mbibwira abantu nkabwira nubwo uriya nubwo ndi umupastori ntabwo ijuru riba muri priorite zanjye oya unambwiye ko ridahari nakomeza nkabaho uko mbayeho uzi impamvu barahombye ariko nta kintu cyiza oya nta kintu cyiza nko kubaho umutima wawe utagucira urubanza ubu ndi umugabo mfite umugore mfite abana nta kintu cyiza nko kubaho numva umwana wanjye atazigera discovering undi mwana nabyaye nahishe nyina nta kintu cyiza nko kubaho nkora nk'ahantu muri paruwase harimo abagore harimo abakobwa harimo abandi nkaba nzi yuko umutima wanjye utazigera undega yuko nakabakabye umugore wa Gerard cyangwa wa Paul cyangwa wa Mariko yuko bambona nk'umuntu ufite integrity so icyo nicyo cyitwa ubupfura buri ikintu agakiza akaguha muri ubu buzima nicyo abanyarwanda kera bitaga ubupfura umuntu w'inyangamugayo umuntu w'umwiringirwa umuntu w'umubyeyi abana bisangaho bakabaza ati uyu ni papa musanze mu biro bye musanze ari mu modoka ashobora kuntwara akaba nzi ko ari bugeza aho njya atagiye kunzana mu bintu by'ubucafu ibyo rero nta kintu wabigurana gusa isi irimo abantu b'ingurumbanyo ukabona umuntu w'umusaza nkanjye ari mu twana tw'imyaka 18 cumi n'ingahe ati mpaka nimero tujye ducatinga ucatinga n'abana bangana n'abuzukuru bawe uri mu biki icyo ni uburyo ni ubugurumbanya ni ukubura ubunyangamugayo ariko hari bamwe babikunda abantu ariko ni ukuba umugabo nkawe umugabo nk'uwo nguwo wandavura umugabo usuzugurwa n'umwana ugahamagara umwana akanga kukwitaba ukajya uvuga ngo kariya gakobwa karasuzugura kuko yagusuzuguye kuko usuzuguritse ariko yewe guhagarara nk'umuntu w'umusaza wubashywe wiyubaha wiyubahisha ntacyo wabiguranye icyo tubyite ubwo bumana twabutandukanya gute n'indangagaciro ubundi ubukristo burya ubwo butanga indangagaciro ariko reka nkwerekeho bitandukanye indangagaciro dusanga mu za kinyarwanda njyewe nshobora kuzicaho nkumva nta konseka nta ngaruka ariko iyo mfite imana indeba nkaba nzi ngo iyo nicaye mu biro byanjye ndi jyenyine simba ndi jyenyine hari imana indeba iyo ngiye nkajya ahantu nigeze kugeragerezwa cyane ni Thailand nigeze kumarayo ibyumweru bitatu noneho mvuye muri conference twari twagiyemo nsanga umukobwa rwose usa na marayika mwiza kizongereza Thailand igira abakobwa beza nsanga ahagaze ku rugi rwanjye abana se umukobwa ko amagarariye ku rugi agira ngo aravaho mugeze iruhande mwene nako this is my room uri iki cyumba ni cyanye
yego kaho gatahenge ko musa ndi yo need company ndagasuririka ndabireba ndavuga ntanganjora kuhagwa ndakata ndavuga nti harabandi twari kumwe reka mbanze ndebe ko waje ngizwa namo wari pastor cyo gihe oya cyo gihe nari nkiri umuvuga utumwe nakoraga muri yango witwa AAA niki cyambuza gusambanira Thailand mbonye umukobwa mwiza si ni kibazo kindwa nta kibazo kindwa kiba Thailand kubera ko bafite ku musego haba hari ipaki uzi ko ahandi bagira ahantu bashyira muri za toilette akaba ari ujya gushaka kapoti gakingirizo oya muri Thailand ziba ziri ku musego ziba ziri ku musego kuko bazi ko abantu benshi bazayo baje muri ibyo bya sex business amafaranga nari njye afite rwose amadorari mbahagije kumufuka nari njye afite ibihumbi nka bibi nashoboraga guhonga umukobwa ijoro rimwe amadorari ijana sinza iyo ari kugira niki kizambuza gusambana ndahantu batanze nta waruzi ko ndumuvuga butumwa nta waruzi cyo nkora nta waruzi ko ndumurokore kandi nari nkiri muto nta nuwe ari kukureba nta nuwe ari kundeba nta nuwe ari kumenya ko nabikoze ariko umutima ugambwira ngo wiwe iki ko shobuja kureba kugira umenye ko ufite sobuja rero unakira usobuja niya rorasiyo nakubwiraga rero wa mu Kristo ufite Kristo jewe icyo nakiriye muri jewe ni Kristo muzima wazutse umbona ariko nkeka ko ari umuntu ugirirwa ntabwo ari ibintu bipfa kwizana gutyo n'umuntu ugirirwa ntabwo ari burese nawe twicaranye kano kanyu byemeye yakwinjira mu mutima wawe bigerageze niturangiza kino kigo wenda tutagiye kuri gihe ukubyemera ndahera kundiro kukubyemera nabyo kubyemera ari ibintu bigoye oya reka nkubwire burya umuntu nyirubwite niwe wishakira umuti so nje ndarambiwe ndananiwe buno buzima burandambiye buranduhije hanyuma nka sitara ku muti nka ufata bakambwira ngo Kristo niwe muti Kristo muzima wazutse uri hose uba hose kandi ukureba wamenye gute kore umuti kandi atarigeza agiri wawe narabisomye bibiliya irabinsobanurira neza ko narayisomeye nta wayinyigishije hari abantu baba barabwirijwe ubutumwa bakumva pastor avuga jyewe ntawambwirije nari arrogant nari wa muntu wiyemera ku buryo no kumbwiriza byari bikomeye kuko jyewe ngira spirit iri analytical cyane iyo ushobora kwigisha ndimo gusesengura nk'abana yakoye ngo ni fake to nibitekerezo bye ntibikurikiranye neza ibintu bya fake icya kabiri abarokore nakundaga kurebera ku buzima bwabo kandi uriya arimo arambwira kandi nawe ndamuzi kwabaho so bira bigomba kuba ari ibintu byaho by'ibigambo noneho nza gusoma bibiliya ndayisomera ndabona nayo guze ikintu mbonye yuko bariya nabo bashobora kuba bagira intege nke cyangwa bagira ubuta ariko hano harimo urufatiro rwa byose nasomye bibiliya bwa mbere ni amezi atandatu yo kuyisoma gatatu ntasimbuka ni page nyuma y'inshuro eshatu nsoma bibiliya kuva ku itangiriro kugeza ku byahishuwe nari nafashe icyemezo cyo kubaho uko bibiliya ivuga ndibuka ni n'amagambo ya mbere nandikiye abantu b'inshuti zanjye nabwira nti ubungubu nahinduye ubuzima ngiye kubaho uko bibiliya ivuga icyo yita cyiza icyo yita kibi nyite kibi urumva ubuzima bwahise boroha icyo bibiliya yita kibi nyita kibi icyo yita cyiza nkita cyiza n'ubu niko mbaho izo ni imbaraga navuga ngo zidasanzwe zikomeye cyane ariko nawe zikurimo ntawamenye nk'ubu niba uri umukristo abenshi bifuza ko bagira ubuzima bwiza babaho neza kababaro hafi ya ntako kuki usanga umuntu w'umukristo agiye mu bibazo ariko ahura n'ibyo bibazo by'agahinda cyo kubabara kuki ya Imana itajya imufasha kugira ngo simbuke ibyo bintu buriya rero Imana uko ikoze igutwara ukuje ibyo uyihaye nibyo gutwaza ibyo utayihaye urabyigumanira bishatse kuvuga iki bishatse kuvuga ngo niba nicaye hano nkaba mfite agahinda n'urugero Yesu yaravuze ngo abarushye n'abaremerewe muze munsange ndabaruhura ariko hari igihe ujyaho ngaho kakikorera kumva hari nabo njya mbwira nkawe naze ko numva udashaka kukarekura kandi kakumerera nabi babari uriya muntu kugira ngo uruhuke ngo ya ngo sinamubabare noneho itwarira imizigo yawe ukomeza uvunike kubera ko buriya ibintu byose by'Imana bigira principe zibigenga zibigira amahame bigenderaho niba ushaka amahoro ihana ibyaha niba ushaka amahoro umvira Imana
nikubwira ngo babarira babarira kuko niwe ufite iminyungu nikubwira ngo reka gusambana bireke kuko uzakuramo iminyungu nikubwira ngo reka kubeshya bireke kuko hari inyungu uzakura iyo byumviye birakora iyo utabyumviye biravanga waje gukizwa ibyo byose ayo mahoro nawe waje kuyabona kuko turi mu isi turi mu isi irimo gupfusha irimo akababaremo genocide irimo intambara amahoro wewe ugeze uyabona uri amahoro amahoro imana itanga atandukanye no kutaburi mu ntambara reka nk'urugero rutoya muri 94 intera hamwe zaraje zihagarara imbere y'irembo ryanjye ubundi muri kamera yanjye ntundebe gutya ubundi si ndi umuntu wagafuka ivugwa rimwe ndabona aya ntabwo ari bunyicira umugore ndeba ndapfa nk'umugabo ngiye guhaguruka numva ijwi ry'Imana mu mutima rwose ngo se unupfa nk'umugabo ntupfa bwo se ugiye gufata umuhoro ugende utema umwe cyangwa babiri abasigaye bakwice uze ufite amaraso ku biganza bwo se uraba wungutse iki wapfuye nk'umukristo nibuka ko Yesu bamubamba we yabasabiye umugisha none mana mbabarire kuba natekereje gutya umva umunota nabivuze kabone niba bari buze bakatwica ubuzima bwanjye mushyize mu biganza byawe numvise amahoro kandi ubwo hanze hari intambara hanze hari urupfu ruranshinyikiye ariko numva amahoro udashobora kubwira umuntu bivuze kabone nubwo wabo wageze muri ibyo bibazo cyane kumva utuje kumva utuje uvuga ngo nakiriye ibishobora kumbaho byose kuko nzi neza yuko na hirya y'uru rupfu ndaba ngiyeho najyaga mvuga heza turagenda tubwo inkotanyi zahise ziza juste rwose maze gusenga nk'iminota 3 nyuma yaho imbunda yahise ivuga ariko mba nungutse ikintu ku itariki ya 2024 tuva muri Kigali turagenda tugenda ijuru imvura itunyagira tugira kabuye numva noneho ibyiringiro byaheze pe bira ku mana muri izi ntumbi muri iyi mvura muri iri jandwe muri iyi mbeho muri iyi mibu urahari numva ijwi kleroma amagambo yo muri biri avuga ngo nuca mu muriro ntuzashya nuca mu mazi ntazagutembana nuca mu mugezi ntizakurengera kuko nzaba ndi kumwe nawe ndavuga ni shua ubwo Imana impaye amagambo kuri kumwe nanjye negamo ku kibundo cy'amatafari cyari gihari ndasinzira ayo namahoro Imana itanga ndibuka mu gitondo umugore wanjye yaramaje ase urasinzira ugasinzira n'imvura irimo kukunyagira ndabona nta namahoro Imana ihumu kuko amahoro Imana itanga ntabwo adepanda y'ibikuri hanze abari muri wowe ushobora kubona ngiye gupfa ukabona ntuje ese uriya muntu aratuje kandi agiye gupfa kuko namaze kubyakira ngiye gupfa ndapfa nk'umugabo ndapfa nk'imfura ndapfa ntahekenyamenyo uzabona n'abantu bamwe bizera Imana niyo yishwe n'indwara bazakubwira ati rwose twabonye umuntu agenda ubona aratuje amera nk'usinzi kubera iki kubera ko hari amahoro atandukanye n'amahoro yo kudafite ibibazo hari amahoro atandukanye no kuba udafite intambara hari amahoro atandukanye no kuba abantu batakwanga amahoro gusa uhabwa nuko uzi Imana yawe kandi ukaba ufite assurance ufite ibyiringiro bidashidikanya ku iyo Mana ifite ubuzima bwa muntu kizaza ayo Imana ntabwo asanzwe ntasanzwe n'ubundi byo nibyo